I'm going to go to the house. Kandi bakiriya bacu turabishimira kuba mudukurikirana bose
Imana rwose ijye ibaha umugisha abadukunda n'abatatwishimira, nabyo nta kibazo, turishimye kandi turashimira pe, kandi tuzashyiramo imbaraga kugira ngo tubashimishe, tubereke byiza, dukore dutere imbere. Ejo n'ejo bundi tuzabe turi ku yindi ntera, kandi ikindi twifuza twebwe kuba turya turarya pe, niyo waza n'ibiro bibiri by'ubugari umuntu yabigerera pe, yabiteraho cyangwa ibindi birenze umuntu yabyataka. Ariko icya mbere na mbere ni uko dukorana ibintu byose bya byose dukorana, tubikorana urukundo, kandi ibyo ukora byose byizeye biraba. Niyo waba ushaka kurya imodoka wayirya ariko ukayirya bigize ute, ari uko ubyizeye, uzi kuze kuyirya. Ushobora kutizera kuyirya bikarangira utayiriye, kandi n'ubundi waribona hirya. Ibanga njye mfite mu mbavu aha ngaha, ngiye kurya umuneke witwa ugenda witambuka mu duce itambika hariya, hano hagati n'ubundi usanga haza bya bindi bikeya, ibindi byafashe hariya. Ntabwo nemera gutsindwa rwose, gutsindwa byo ntibirimo. None se mbata, nimba ari na dapadapa wowe, ubundi bimeze bite? Bagize ko asambage. Ubu urimo uravuga ngo niwe uze ngo kunyemeza, ubushije si bwo sikore wajye kumubwira. Ejo bundi rukuma ngo ntabwo wongeye kubyagenzera. Buriya bintu bana dapa. Ntabwo buriya hari ahantu ni, ubundi waratwibye. Yari waratwibye. Nabibye ute? Hari ahantu waratwibye, n'ubundi reka mubwire ukuntu watwibye. Ariko ntabwo mbikubwiye ukuntu watwibye. Ako kibazo cyawe utubeshye. Reka reka mbabeshye ute? Igifu ni icyanjye, igifu ni icyawe, wowe uri kuvuga ngo ngura dapa dapa. Nimase noneho biraza kubigenza gute noneho kuri yamagira? Bizize ko ndi superhero. Mbasha. Ubwo amazi yose noneho urantsinda noneho? Yewe. Ine amashi cyanjye warantsinze ahubwo sinzi ukuntu nawe uzi wawe. Icyiza ni ukwemera ko nagutsinze. Ariko nubwo nta nubwo mbyemera ko nantsinze ariko. Mbyemera se. Amagi nshimye wariye imineke, urumva no ku magi uri kugutugenze nk'uko watugengeje. Abanje nyine ngewe cyambere no kubaka umubiri. Ntabandi mbere yo kurya amagi ugira inkoko. Inkoko. Kurugo. Inkoko nyine ngira yo nagiye mu kabari nabyumve. Kandi nabyumvise ugira inkoko yokeje. Yapfuye yokeje nta magi igira. Nta magi yokeje, ubwo urumva ko ibyo kurya amagi wowe wagiye ina. None se ni imbugirizo izitokeje kandi abacaga kwiga mu ngizo yokeje ni umuntu. Ndabareka nayo n'umwe. Uyu muntu ashobora kandi kugenda ahubwo nasamagera ngeze mu nzira numva umuntu arahamagaye ngo sake ngo bimeze bityo ati se none niwe nkoko iri mu rugo se Ahubwo noneho siko mbona amasata arimo kwihuta noneho ngo tujye tubijya vuba. Oya, buriya yihuse yabyaye ibihumye. Njye nta rindi mu mwumvwe abana yihuse yabyaye ibihumye. Buriya n'ubundi iyo wihuse cyane birangira uguye. Kuko imodoka nyinshi zikora impanuka kubera kwihuta. Nawe kubera kwihuta rero birarangira urenze umuhanda. Wowe urarenga isahane nta muhanda uri buhere. Urarenga isahane nta muhanda gute turi kuri. None se isahane arayirenga ate kandi agomba kuyishyira mu nda.
Kubera umuvuduko mwinshi namubwiye. Wenda agenda yiye. Nakubwiye ati umuvuduko nazanye noneho urenze none nari mfite cyahaje. Uzarebe ikintu cyangwa na. Mwese muracyare underground. Mwese muranda underground. Uvugishije kuri so. Nukuri. Ucyo kwiga. Anda. Ngumva njewe. Ega sama kagira ese kagira ewe itwa na sacha abantu numva na mane yemamo bakaje umuti kwakoresheje ngoko kazi nanjye ubwo gipondeze rekaze agisacha itera oya natse oya nize ko ni pondeze ndi sacha rekaze abaye zose ni madendo n'ubundi byose bibara nk'inkoko ari ku bundi cyambere nuko gibite gufungura patiye cyakora Ntagara gupfa guhugurika gore cyo nyine experience none nakubazaga mu kazi urayifite experience ufite mu buri cyabana ari wo none mugiye abandi bagira amaranga aho ari wararengaho nagahoro arimo kurenga gahoro urumva ko numusoza ariko urumva ari wona cyane mu wewe nacyo bazo pe ako kasama cyane wo none kasete bazikuye mu tabaye uyu mugabo I'm a Dore ngabo rero abakinnyi bari bane uko ari batatu harimo Gasa Magera harimo Rukuba Nkoko na Daba aho ngo bari serie hano naramutse neza mumeze neza nari bize neza Uriwe sefita majata. Murayari iraho, murayato nura, changa murayitamu ya jana hibishishko. Harimana biyamiri ya majinu kuyarija kashira. Tuje kubara, rimwe, kabiri, gatatu, actioni, tukwa jie. Kuba mwoko na amonyi. Kuba mwoko afite gahunda. Ako dabanda wana na wajira ngo yari yabiteguye
Zoma na na numuri gutonora niko. Aba genere rwose. Yabanga mwari kwihe. Ntago bivamo. Ntago bivamo. Gutonora bisaba umwanya bisaba umwanya. Ndegereze nakunye se mushire. Zanga gutse murumba isa. Atakunye singonga. Akunye ntaga ari ngombwa. Abahungu bari seri. Kwari umwana hari ufite gahunda ubitaga samagera rwose ndani igikombe. Igikombe nawe nakintu nabibonye nike. Uyo mukino uraza kugorana ndabona. Uyo mukino uragora ni umukino uragorana. Uyo mukino uragorana abantu bafite gahunda. Gasamagera. Gasamagera. Daba nawe bimeze nabi. Daba bimeze nabi nawe ariko yatatse. Gasamagera igikombe nike. Igikombe nike gasamagera. Amashimeshi cyane. Amashimeshi cyane ku muntu wa mbere hano. Ku muntu wa mbere. Amashimeshi cyane. Chaza cyo misene yemera ko wabare wabaye wa mbere cyagihe niko amashina ya rwose yakwi urumva yemeza bite banza tereke mu neza urambwira niko urumva yemeza bite it's okay nzane n'utundi kambanze mbaze gasama nako daba numve uko bimeze I'm going to go to the house. Uriya ni ngahari papa ndese Ekereke niwe wagutoje niwe wanoje ubugusa Yizonga gibiro birindwe byubuka Uranyemeje Akanyemeza Uri ari ari amarushanwa tujye gukurikizaho ikigari bimeze bite Cyubwo Ahuko bazazane n'amashanwa kujya n'akaguru ki wagaterekamo mbona ungana nk'akuru kwawe waterekamo kimwe bigashoboka ariko cyo ko waragutsenza ntabwo ariko aremeye abagabo aze na karaka modoka nagafata kagashyira mu ndanga kamera genda ya ariko wagira ngo ni nkawa bikuzi ko wagira ngo mwarakombye neza ukubanko ndakumva bimeze bite hano hari ibintu bimeze na urongi urakubiswe bwa kwango barimo kunkubitira harebe inzega ikibazo ni iki kibazo ku uyu mukino uyu munsi ubuge ukuntu na ukinye naga ariko nayo nsanzwe ngukina ariko nyine buriya iyo cyanzwe umukino amategeko yo wayumvishe ukayumva nabi riba rikosa ryawe nacyo wabushidikanya wapfa ko amategeko y'umukino arabanza akavuga cyangwa nibyo uri muri itwaza aya nagara urwitwazo urwo no urwitwazo ukubiswe mu mineke ukubiswe mu magi nituza nibigoro zakubitwa utangiye kwitwaza ngo nago amenye amategeko aya nago kuvuga ngo nago namenye amategeko amategeko nakubwiye ko naye nyaza ahubwo nge nayishe nyaza tubwire none ingamba cyazo mu mukino ingamba cyazo mu mukino nuko nanye ngomba gutsinda nta kindi ahubwo ndi byakanga mu mukino nago naba nsinzwe birangiye uzabifashwamo n'iki afashwamo n'ikibara sisiteme umuntu wagenda yibonamo gakeya mu gukora imyitozo ihagije mu kurya kabisa reka tukwifuriza amahirwe ubutaha murakoze daba yego neza nk'uko umukino wagenze ubushize n'uyu munsi ni kugenze urungi urakubiswe ntabwo nongeye gukubiswa ariko ntabwo nakwemera ko nkubiswe kuko yandushagaho iyo nota rimwe buriya kandi nabwo ntabwo ari ibintu birenze ubushize yakurushije imineke ibiri iyo utayandushije umuneke umwe ubutaha nanjye ubwo andushije igice murimo kiri kugenda musatira nyuma kugenda musatira ingamba ni izihe rero kigaragara cyo ingamba ngomba kujya kwitegura neza umukino noneho fresh nakaza nakamenya itekinika irimo kunsindisha ngata nishaka ariko bitabaye aha ngaha ubutaha ku yindi match zaho ubutaha nta yindi itegura ko nanjye nzamutsinda
akazajya ahora ntsinda buri munsi ngo mbyemere naragujya nemba ko yanantsinze nubwo ntabyemere ka dutegereze turebe ka dutegereze turebe kuno butabume ako ugomba kugomba no kubyemera eh ibindi match no ugomba gukurikiraho ubuta kenza ndo wa mbere kuko ubuta utsindwa twita tukwerimenya eh butanza none ndi muri gahunda neza gashamagera number 1 uno kumubumbe ni umwe numwe ubundi umuvuno no wubi umuvuno umuvuno abangaba nuko batajya babyemera bundi ibiryo bijya ababirazwe nkatwe soko kuri wacu niwe wabiyendaze yego aravuga ati ugomba gufungura imyaka mwana wanje dere turabyeze ibiki amashyamba ibiki inka zirahari ujyujya gukora akazi umeze neza harero harimo abavuga ati ngo ni ibintu nk'aba bavuga ngo by'amagini simana biririye imbere yanyu ahubwo mwebwe mwige kuntu inguni zanjye ziforomye nimubona uko ziforomye niho muzabona no kuburyo muzazinjiramo uko njyewe nta gupfa kunyataka gutyo gutyo n'ubu ngubu aka kanya niwo watugarura nta kongera nka beneza iyo ugiye gukora umwitozo ubona ubugenzo njyewe se iyo mwitozo nkora njyewe nta bintu birenze kumenya ala kundi nk'ibyitira nkakuramo chaka yanjye nkazenguruka ahantu hato cyangwa umwitozo singombwa umwitozo b'umwitozo rega ntabwo ari ngombwa rega ibintu warazwe ububizi mu bubibi babiri mu marasi komeje kuba icyamamaje nge ndarenze abahubwo bose niba bagiye ku ruhande kereka wena niba bazatabaze zaheze zizabafasha mu bagerageze kuko nge ndi imbere reka tubushemere